Ndagushimiye kandi nguhaye ikaze nanone wowe ufunguye umurongo wacu w'Youtube channel, aho ugiye gukurikirana ikiganiro cyiza cyane. Njye ndi Shaddy Nshuti, iyi ni Urubibi TV. Uyu munsi rero ntabwo ndi njyenyine hano kuri kamera zacu, ahubwo ndi kumwe n'umutumirwa tugiye kuganira. Reka nawe atangire abibwira, watangira ubwira abadukurikiranye. Hello again, ni Kurusumo, ndagarutse. Ubushize twari turi kumwe now ndagarutse, ndakeka tugiye kuzaba tubana kenshi, so mutangiye mumenyere. Okay, urakoze cyane ati mutangire mumenyere. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku nsanganyamatsiko. Ni ikiganiro gikomeye kandi kiryoshye turarukira abantu kuza kugikurikirana. Ni insanganyamatsiko igendanye no ku myambarire. Nk'uko rero mwayibonye turi kumwe n'umukobwa hano, ni umusirimu, ni umukobwa usobanukiwe n'ibintu by'imyambarire, niyo mpamvu azajya adufasha cyane. Tunagiye kurebera hamwe ibintu by'imyambarire, uyu munsi nibyo tugiye kuvugaho. Reka rero niba utarakanda subscribe, tugurarikire gukanda subscribe, ukande kukazogera hariya hasi, ukande like, share, hanyuma hasi uze no kuduha ibitekerezo muri comment tubwira ibyo twakongeramo, uko byaryoshye, uko byabishye, hanyuma ibyo nabyo biradufasha. Ntabwo dutinda, reka dutangire iki kiganiro cyacu. Kurusumo, Yego. tugiye gutangira ikiganiro cyacu kubigendanye n'imyambarire, nk'umuntu usobanutse, nk'umuntu w'umusirimu. Ubundi ni iyihe myambarire igezweho muri iyi minsi rwose abantu bakunze ku nzego zose z'urubyiruko cyangwa se n'abantu bakuru? Ni iyihe myambarire igezweho wabwira abadukurikiranye kuri kamera zacu? Okay, umwambaro ndakeye kuri gukundwa cyane, amakropu, imyenda irasohoka ari myinshi, kropu, complete, amapati, utuyunguruzo, ni imyenda twese twisanga nyine iri mu magarderobe yacu, mu mavalize yacu. Numva ari myinshi, njye sinabasha no kuyisubiramo. Okay, abantu barayizi. Okay, hanyuma iyo myambaro rero sinzi, njye ndajya nkubaza nkurikije, sinzi ubwiye iri mu ubwo bwoko wagiye uvuga. Hari imyambaro turi kubona iri kujya yambarwa n'abantu hanze aha, cyane cyane urubyiruko, ukabona ntabwo ari sawa. Buriya mwiyo wagiye uvuga nk'imyambaro abantu bari kujya bambara ukabona atari sawa, twavuga nk'iyihe? Cyangwa turagenda turebera hamwe iyo ariyo n'ingorane iteza nuko twabigenza. Iyo myambaro ni njye mbona bambaye imyambaro ako simenya amazina yayo, ubwo uratubwira. Okay, imyambaro abantu benshi batari gukunda cyane cyane ababyeyi bafite indangagaciro z'u Rwanda, ababyeyi bagikunze gusenga cyane, bari mu idini. Iyo myenda ni amakropu. Crop ubwo bishatse kuvuga utu twenda dutoya twerekana mu nda hacu heza. Ababyeyi benshi ntabwo bari kwikunda. Ubwo ni tumwe tugufi umuntu abona umukondo se, umukobwa we yambaye ukabona umukondo wiwe. Okay. Hanyuma iyindi irimo muri icyo cyiciro ubwo ni iyihe? Haza imyenda y'utuyunguruzo, ubwo sinzi ukuntu ubwo ndibuvuga ko niya myenda umuntu yambara ukaba wabasha kumenya ngo yambariye kuki, ukamenya ni igikara cyane n'inzobe. Nibyo. Okay, ibyo rero nk'uko twarimo tubivuga, arimo aratubwira amoko y'imyambaro ibigezweho iri hanze aho abantu bakunze, cyane cyane urubyiruko. Atubwiye amoko yayo. Si iyo myenda tujya tubona ubwo na mini na kora byose biri muri ubwo bwoko? Ibyo yose ni imyenda yose iri kuza kandi buri munsi nyine uko fashion design bizamuka, ni nako nayo n'imyenda y'ubwoko bwose iri komeza iza. Yego. Rero nk'uko tubibona, hari imyambaro umuntu yambara ukabona ntabwo abantu public cyangwa sosiyete ntabwo iri kubifata neza, ariyo watubwiye yitwa iryo zina. Abantu ntabwo bari kubyishimira kandi bishobora guteza n'ingaruka. Iriya myenda wowe urayizi, urayisobanukiwe, abantu barayambara, urubyiruko, buriya nta ngaruka ishobora guteza? Of course ntabwo byabura. Niba uzi ko wambaye crop, ukaba wambaye buci yawe, ukaba wambaye akayunguruzo, biramutse bigeze mu masaha nijoro ku bantu twitahira mu makaritsiye ameze ukuntu, urabizi, just kugira ngo uhure n'umuntu wenda ashobora kuba atanafite iyo gahunda cyane, gusa yakureba agahita yumva imujemo,
kugira ngo mucike biragoye. bivuze ngo bene iyo myenda imwe n'imwe hari ukuntu ikura amarangamutima cyangwa santima z'igitsina gabo, cyane Yeah. cyane ko iba ari migufi iyindi igufashe, si byo bashaka kuvuga ubwo ngubwo. Yeah, cyane ko nyine nicyo kintu ndakeka abantu bayambara nubwo atakerura ngo abikubwire, gusa niyo interest yayo. none se niba wambaye crop, yego ko wambaye akayunguruzo, ko wambaye buci, ko wambaye ibintu umuntu ari burebe akahita abona umubiri wawe mwiza rwose cyane, just ashobora no kuba yakwifuza. Ni ibintu bisanzwe umuntu agomba kuba yiteguye. iyo ni ingaruka ya mbere, kuba umuntu yakwifuza akaba yakugirira nawe akaba yaguhohotera. Iyo ni imwe mu ngaruka iterwa na ya myambaro itari, sinavuga ngo idasobanutse, ubwo irasobanutse, ahubwo itari sawa cyane kuri sosiyete hanze aha ngaha. Iyo ni imwe mu ngaruka. Byashoboka ko hari n'izindi ngaruka wenda ziterwa n'iyi myambaro turi gukunda ariko ishobora kuduteza ibibazo, n'ibyo turimo. Niyo mpamvu twaje kuganira tukifashisha n'umuntu usobanutse ubizi ubyumva ibintu bigendanye n'imyambarire. Hari igihe waba ugaragara neza ariko tunareba n'ingaruka bishobora guteza. Wari utubwiye ko ushobora kwambara imyambaro idasobanutse cyangwa isobanutse ariko iteza ikibazo, ikaba yaguteza n'ikindi kibazo. Iyo ni ingaruka imwe. Hari indi? Hari ukuntu nanone ushobora gusuzugurwa, ko akenshi iki gihugu ntabwo cyo cyatera imbere cyane ngo abantu bose babyumve. Wenda mu mujyi umuntu ahita abyumva ntabitindeho, just gusa iyo ugiye hanze gato, no mu mujyi hari abarimo, gusa iyo ugiye hanze gato y'umujyi umuntu ahita agusuzugura yamenya ari indaya, menya ari ikirara bitewe n'ukuntu wambaye rwose. Noneho umunyafurika we ni indaya, just bakunda iryo jambo. Buriya ntekereza ko n'ubu ko ufitemo invitation uje wambaye utyo, hari aho bakwicaza inyuma bataguha n'intebe ndetse hari ahantu nyine ushobora kugera rwose umusaza uri muri ubwo bukwe, umukecuru arashaka yewe ntitukuzi genda ugiye muri ya myanya y'inyuma nyine uraza. ko numva ya myenda nubwo ari imisiri biteza ibibazo. Icyo ni ikibazo cya kabiri. Ikindi bivimuzi byose tureba abantu, hari n'umuntu ugendera mu kigare akaba atari proud yo kwambara iyo myenda, noneho we akabihurira rimwe niba yambaye ijipo ari kuyimanura, n'umuntu yicara nawe biramuhangana, yananiwe kuba proud. none uwo nguwo we niba ugenda wambaye imyenda gutyo uzamura umanura buri kanya, yireke. niyo nama nayireke pe, niyo nama nambwira ko uri gupfobya umwenda noneho wowe burundu. nubwo umwenda ugupfobya uri kuwupfobya. niba twabyumvishe neza ni ukurimba, ni ubusirimu, ariko harimo n'ingorane iriya myambaro ishobora guteza. Reka rero tumaze kureba imyambaro turayibonye, ingorane ishaka kuduteza turabibonye, twabonye ko unagaragara nk'umusirimu, ariko kandi buriya byose iyo hari ikibazo abantu twabashakira n'igisubizo, abantu birinda izi ngorane bate. Ikintu cya mbere cyiza wakora, ambara bitewe n'ahantu ugiye. Yego, ambara bitewe n'ahantu ugiye, gerageza kwambara bitewe n'ahantu ugiye. Yego, kwambara bingana n'agaciro ukeneye ko umuntu yaguha, n'agaciro ukeneye ko sosiyete iza kuguha. niba ukeneye kugaragara nk'umwana mwiza ntabwo kujya mu rusengero. Ejo nakongeye kuba ari kujajinga abantu ngo bagiye mu rusengero ngo ntabwo yaje gusenga. ni iki? just nyine niba ugiye gusenga, try nyine nushaka kwambara izo njoro nyine ugenda usenge, wenda bitewe naho udacumura, utagira n'abo ucumuza, utanagira n'umuntu ucumuza. Yego. Ikindi kwirinda kwigana, wikirinda kugenda mu kigare wibona umusitari runaka yambaye gutyo ngo ube murambara gutyo. Uri wowe uko wakambara kose waberwa. Umuntu yambaye imyenda y'akayunguruzo, wenda haba harashyuha, nawe urayambaye, cyangwa umuco w'iwabo nta kintu bibangamye, uw'iwacu ni ibibazo. Ambara rwose bitewe n'uko uriba proud y'imyenda yawe, kandi rwose wumve ko umwenda wambaye ukubereye. Yego. Hanyuma tugenda tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu, tunashimira umutumirwa wacu, urumva ko abisobanukiwe, abizi neza, ni umusirimu, ni urubyiruko, ari kugenda arabibona, tugiriye n'inama. Rero tugenda tugana ku musozo, nk'uko imyambarire abantu bayigira, twese tuyigira, abana bacu, urubyiruko, ntitwabura guha n'inama ababyeyi bacu. Ni byiza ko niba ufite umwana w'urubyiruko, cyane cyane ko ariwe bakunda kwambara iyi myambaro, byakagombye kuba byiza ko umwana wicara ukamuganiriza ingaruka zimwe twaze tuvuga z'imyambaro idakwiye, kuruta uko umubwira ngo wikwambara mini,
wikwambara ipantaro wikwambara kora ahubwo muganiriza ati Ukuri. dore mini burya yaguteza za ngorane wagiye uvuga a b c d hanyuma umwana we akajajinga akavuga ati singiye kwiteza bene ibyo bibazo. Hanyuma ikindi twavugaho ni ko abantu mbere y'uko bambara imyambaro cyangwa bahitamo imyambaro yagombye kumenya ngo ngiye he, akambara imyambaro igendanye n'aho agiye. Si ibyo ngibyo baharira. Right. Okay, hanyuma ndumva ikiganiro cyacu kigeze ku